kuwa kabiri ukwezi kwa karindwi tariki ya kane 2023 uyu ni umunsi w'ijana 85 w'umwaka muri kumwe na aposto Dr. Paul Gitwaza. Hasigaye iminsi 19 ngo igiterane cyacu Afurika haguruka gitangire. Ndagusaba ibintu bitatu byihutirwa: icya mbere kugisengera, icya kabiri kugitera inkunga, icy'Imana izagushyira ku mutima cyose gutanga uzabikore, icya gatatu kukibamo cyangwa gutumiramo abantu bawe ari inshuti ari abavandimwe. Urakoze. Isezerano ry'umunsi ngiye kugushira ahagutse kuko nkwishimira. Zaburi ya 18 ku murongo wa 20: abinguramo anshira ahantu hagari, yankirije kuko yanyishimiraga. Imana igiye kukwagura ari ahantu hagari, igiye kugushira, igiye kugukura muri uwo mwobo, muri izo nzitane, igiye kugukura aho hantu wari utinze, igiye kugukura aho hantu waririraga. Imana igiye kugukura muri ako kazi kakubabaza gatuma udatekereza utagubwa neza. Imana igiye kugukura muri uwo muryango wari ukubasigiye kirekire. Imana igiye kugukura aho hantu wibaza ngo ese nzahava nde, ukabona nta bushobozi nta n'ububasha ubifitiye. Yonyine avuze ngo ngiye kugushyira ahagutse kuko nkwishimira. Nubwo bakubabaza, nubwo bakwanga, nubwo bakuriza, nubwo imibereho ikugoye, nubwo uri ahantu hazitanye, nubwo uri ahantu udashobora kwinezeza cyangwa se kwinyagambura, nubwo uri ahantu udashobora gukora icyo wifuza uko umutima wawe ugusaba, humura ngo Imana irakwishimira. Ku bw'izo mpamvu rero igiye kugushyira ahantu hagutse, ngo yagiye kugukura muri icyo cyondo agushyira ahantu hagari kandi kubera umunezero Imana igufitiye. Wakoze. Mana kubikoze mu izina ryawe Yesu. Amen.